mukomere cyane n'umukunzi wanyu mako nagize akazi kenshi cyane uyu munsi ntabwo nasinzire mu byukuri nkuko bisanzwe ariko kandi ntabwo nshobora kurara ni deni haracyari kari hano muri Amerika nubwo haba ari nijoro umwanya tuba tufite ndagira ngo rero muri make mbabare gato ndebe charger ya computer yanjye kuko ndabona ko ishobora gusinzira umwanya n'umwanya ndagira ngo tuganire ku magambo atoroshye kandi uyu munsi mbafitiye amakuru muri uru rugamba hagomba kujyamo intwarane gusa nkuko nabibabwiye nta mikino irimo ndagira ngo mbabwire ko niba uzi ko ufite ubwa muri uru rugamba ba wigira mu mwobo kuko ubu wagiye kuvuga amacumu y'abagabo ntabwo ari imikino ntabwo ari urwenya ntabwo intera ubwoba ari ya leta murayizi uko ikora Uyu munsi turaganira ku ngingo ku bintu bigeze nko kuri bibiri gusa ni ingingo imwe ariko hari amakuru ndibuze kubahereza kugira ngo ntimuryame umugondora josi amakuru ndibuze kubahereza ajyanye na corona amakuru ndikubahereza ajyanye n'amamiliyoni 56 y'amadolari yashyizweho ku bantu baciye inzira ndende abantu baciye inzira ndende kubera ko bashobora kubibyabona kuri ya genoside y'abahutu birakomeye mwihangane rero mwihangane ibyo gukina mu bivemo niba tuvuze ngo duhaguruke tuvuge ku mutware hari uruvugiro ku isi nijoro hari uruvugiro kuri radikamba ubwo niba mushaka gutanga ubuhamya rwose mu buryo butomoye mugende muvugire hariya
niba ushaka kumereza ubutumwa cyangwa ibintu ubona nyandikira ubundi jyewe nkutangarize ibyo wowe udashobora kwivugira ariko niba ufite ubutwari gana hariya kandi niba ubona ko byakugora ngwino kwama ko nzabikuvugira indirimbo rero ngo naho abagabo hatari ibigwara ubu ngubu noneho naho abagabo abandi bavuga bati nubwo ba icumu rya nshikiramo nzaryihandura ngeze iyonjya hari amakuru rero amakuru aturuka ahantu avuga ngo muve ubutumwa muvandimwe yandikiye undi muntu dufite ikibazo gikomeye ku wa gatatu ubwo hari tariki ya 24 ndamya ko simbizi niba ku wa gatatu ari 24 birashoboka umunsi 27 habaye inama yahuje ukuriye iperereza rya polisi ukuriye DMI ukuriye NISS n'ukuriye RIB inama yatangiye saa 10:30 irangira saa 5 za nijoro iyi nama yigaga ku ngingo ebyiri gusa kwiga ku bantu barokotse ubwicanyi bwo muri Congo n'ikibeho hafashe icyemezo hafashwe icyemezo ko aba bantu bagomba kumenyekana bose ari kumwigiza ibitangaza rwose abari hano imbere mu gihugu mwumva abari imbere no abari hano imbere mu gihugu ariko cyane cyane abari hanze hehe aba bantu bose bagomba gucecekeshwa mwarasaze uwo babona batazashobora agakurwa mu nzira mwabyumvise agakurwa mu nzira ibi bikazakorwa mu rwego rwo guhana rwo guhangana na genoside yakorewe abahutu ariko ja usiko muri ibigo ry'irwoze ntabwo muzashobora kabiri iyi nama yigaga ku kibazo cy'abanyarwanda bakorana n'ubutasi bwa Uganda aba nabo bamaze gushyirwa ku rutonde mu byumve ku buryo bagiye kwitabwaho umwe ku wundi kuri iki kibazo inama ngo yavuze ko ababo ari ukujya banyerezwa nubwo yaba afite dosiye imujyana mu nkiko mwabyumvise ko za nkiko bimwe mbabwira nkiko ntacyo zivuze ntacyo zimaze icyitonderwa tukiri kuri iyi ngingo y'ubutasi wowe ugomba kwitonda cyane hari amakuru tumaze kumenya bagufiteho baba bibeshye baba batibeshye ariko umenye ko ari byo bagufiteho ibi bigahita bigushyira mu myanya ya mbere mu bagomba gukurikiranwa hari umusirikare uvuka muri simpavuze ku musaza witwa simuvuze uwo musirikare twamwitaga ntabwo ndivuze akaba yarabaga mu basirikare barinda Habyarimana umuntu urivuza kumva ibintu bimureba aze kumbwira aya mazina niwe nshobora kuyandikira wumva ko bikureba ko ibimaze kuvuga hejuru bikureba bavuga ko intambara yabaye afite ipeti rya serja mu butasi bw'inkotanyi bari kuvuga ko uwo muntu ari wowe wamaze kwiyita iryo sindivuze ngo ukaba uri umupasiteri ukunda kuvugira kuri za groupe WhatsApp ubu ngo ukaba uri gukorana na CMI ubutasi bwa Uganda muntu ndakuburi ugerageze kwiyitaho cyane ibi bikorwa byose bikaba byarakorewe ingengo y'imari ingana na miliyoni 56 z'amadolari ibi bikaba ari ibintu bihangayikishije leta ya Kigali cyane ku buryo ubu butasi bwose ari ariho bugiye gushyira imbaraga icyitonderwa nanone uganire nabo bavandimwe kuri ibi bintu kuko biri mu byihutirwa cyane hakenewe gutabara aba bantu bari mu kaga uburyo bwo kumenya neza ibyihutirwa bakaburirwa bataragerwaho byaba ngombwa bagashyirwa ahari umutekano uburyo bwo kumenya abari koherezwa muri ibi bikorwa uburyo hazatangwamo za ruswa n'ibindi leta ya Kigali nimba ihangayikishijwe na genoside yakorewe abahutu ikaba ishaka kuyizimya ikoresheje gucecekesha abatangabuhamya bose na bamwe mu batutsi bayigometseho mugomba guhangana nayo muburizamo ibikorwa byose itegura okay ubundi butumwa rero ngiye kubagezaho n'ubutumwa bujyanye na gahunda nshya za
gahunda ndashya za corona ngira ngo abazi guperereza mwese ibindi mwabibonye Ministeri y'ubuzima bat postal 84 Kigali itangazo ku bwoko bushya bwa COVID-19 26 ugushyingo 2021 nyuma yuko hagaragaye ubwoko bushya bwa COVID-19 kandi bufite ubukana bwinshi bwabonetse bwa mbere muri Afrika y'Amajyepfo Ministeri y'ubuzima yasubijeho gahunda yo gushyira mu kato abantu bose binjiye mu Rwanda mu gihe cy'amasaha 28 muri hoteli zabugenewe biyishyurira guhera ku cyumweru tariki ya 28 ugushyingo 2021 saa sita z'amanywa Ministeri y'ubuzima irahamagarira abantu bose harimo n'abakingiwe gukurikiza cyane ingamba zo kwirinda COVID-19 zirimo izi zikurikira kwambara neza agapfukamunwa igihe cyose gukingura inzugi n'amadirishya kugira ngo umwuka uhagije winjire mu nzu kwirinda kujya ahantu hari abantu benshi no mu birori imyidagaduro bitari ngombwa gushyira intera byibura ya metero imwe hagati y'umuntu n'undi gukaraba cyangwa gusukura intoki kenshi izi ngamba zishyizweho hagamijwe gukumira ikwirakwiza ry'ubwoko bushya bwa COVID-19 no kurinda ibyiza u Rwanda rumaze kugeraho ibyiza rumaze kugeraho kwica abantu gushimuta ngo babisigasire hari ikindi se kwica abantu gushimuta gusenyera abantu kwiba amafaranga kuri konti z'abantu ndumva ko ibyo bintu bagomba kubisigasira kandi ibingibi ndamya ko ni mukingura amadirishya nyine bazajya barasa muri mu nzu ubundi upfe cyangwa binjire babice iyi corona ntabwo ibaho niyi inkotanyi zakoze kugeraho mu kurwanya icyorezo cya COVID-19 aho ibikorwa byinshi byari bimaze gusubukurwa andi mabwiriza y'inyongera azatangazwa mu minsi ya vuba Dr. Ngamije Daniel Ministri w'ubuzima cyakora abaganga rwose uyu mudogiteri w'isimbize ubwoko bwe okay noneho rero nkuko bisanzwe ndagira ngo nduga ku ijambo mugani wa bene wacu b'Abarundi ingingo rero ngiye kuganiraho nara ariko nakagombye kubanza mwitonde kuri izi ngingo za corona yindi idasanzwe ibyo mugomba kubyitondera mwumve ko ibintu ntabwo byoroshye nta ibi ni ikinyoma n'uburyo bwo kugira ngo bacecekeje nyine ikindi yemwe ba bantu impamvu mbyunganishije ibi bintu ba bandi bashakishwa rero murumva ko bagiye kubafata nibuze ko watorotse Kongo vayo ugana muri FRN nta kindi gisigaye bagiye kubazimya ababice nta kindi gisigaye niba uzi ko warokotse ukaba waravuye muri Kongo inzira ndende kandi bakaba batakwizeye ukaba umutanga buhamya gira vuba ubunyandikira message mbe nzibika kuya ngo ejo ni mupfa cyangwa wagize ikiba ibi bintu bizaba byabitswe tujye guhanganira nabo hano inyuma namwe muhangane imbere noneho abitwaza ko ashaka guhotera abafitanye amasano n'amakogiye byose narahebye mwayahe narahebye nta muntu munyarwanda n'umuri aho ngaho nshobora kuvuga ngo nguriya ngo ya nta usumba Kizito mbabwiza ukuri nta usumba Nyamihirwa nta usumba Musizi Bahati nta usumba Bakasiani nta usumba Karasira nta usumba Damange uza kwipima kuri abo bantu agasanga aho urusha ubutwari azambwira ibindi niterabwoba noneho rero ndagira ngo tujye kuri ingingo yindi idasanzwe ingingo ivuga ngo kutishyira hamwe kwa opozisiyo kugiye gutuma abanyarwanda haba imbere mu gihugu na hano hanze bacika intege bakabivamo kubera iki abanyarwanda kuba opozisiyo ivuga ko ari opozisiyo ariko ikaba idakorera hamwe hari ibibazo byinshi cyane abanyarwanda bafite icya mbere nuko abanyarwanda bafite ikibazo cy'umutwaro babara nk'umwenda kandi nta deni bariye imisanzu ihoraho FRN makatiri muzana umusanzu yaho wowe mukomeye muhuzane pe yindi nimushake nimuyitanga sibye ko harimo myinshi ikenewe ati dukeneye amafaranga y'amashyaka yacu guverinoma ikeneye amafaranga ingaga furani zikeneye amafaranga ibyo bintu byose harije bihura ku muntu umwe
ukaba uri muri referendum ukaba uri muri riyashyaka ukaba uri muri guverinoma ukaba uri mu rugaga runaka imisanzu bakwaka ku kwezi akaba ari nk'amadolari tuvuge nka 500 ibi bintu bigatuma benshi cyane bacika intege bakavuga ati ariko twatangiye amafaranga wo kumva ko watanze amafaranga menshi ariko mu byukuri amafaranga wayatanze naho adakenewe ndababwiza ukuri ugasanga watanze amafaranga menshi ariko amafaranga wayatanze aho adakenewe ibi ngibi rero ni ikibazo gikomeye cyane abimbere mu gihugu ya leta nayo zane imisoro zane ibishingwe zane umutekano zane ibiki zane ibiki zane ibiki muri mu banyarwanda tutaruhije muri abaturage tutaruhije iki ni ikibazo gikomeye buri muntu wese agomba guhitamo ahantu agomba gutanga amafaranga mu gihe imizigo imuremereye ubundi ufite bezwe nyinshi cyane uhitamo byangombwa icyo akaba ari ikibazo rero aba abanyepolitike mpora mbabwira buri munsi bagomba gusuzuma bakitaho niyo mpamvu mbakangura kwishyira hamwe twari dukeneye muri deri umwe nubwo baba batatu bishyize hamwe tukaba dufite umurongo ngendwa wa politiki tukaba dufite n'urwego rw'igisirikari rumwe igisirikari cyo reka mbatore nubwo yaba imiryango nubwo yaba imitwe y'igisirikari itatu aho ndabyumva rwose watanga amafaranga nta kibazo mako nagira ariko abanyepolitiki bumve ko nibo bateruje abaturage uyu mutwaro birumvikana barambwiye ngo singajye mvuga guverinoma guverinoma ndabyemera ko n'abantu bishyize hamwe iba yandi mashyaka yarasigaye ari kwishyira hamwe aho nabyumva twabati turi imibice bibiri guverinoma irakorera ahangaha aba nabo barakorera ariko atari bya bindi by'ibiraro bya bindi byari feki oya oya ntabwo umuroza ashobora kunyubaka ikiraro umuroza ngo ansasiraho ndyama oya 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 ubwo rero ndababwiza ukuri ko niba abanyepolitike batishyize hamwe abaturage bagiye gukora amahitamo tumenye ngo turayoboka nde turayoboka iki turakora iki biragenda bite byo mbabwira ni ukuri kuko abaturage barananiwe cyane nagiye kure cyane rero turaza kongera mu yandi masaha ari imbere ndagira ngo nanjye nduhuke uyu munsi ejo mu gitondo nzaba mfite ikiganiro cy'amashimwe cyo nta nubwo kizakinwa rumwanya ko gishobora gufata iminota 5 10 15 mu gihe ntabonye ama audio menshi cyane yo gukina murakoze kandi mu byiga ibyo mbabwiye mako muri kumwe n'umukunzi wanyu mako ntabwo ngiye kure cyane tuzongera ejo mu gitondo mbyutse hano mugire ijoro ryiza bari muri Amerika mugire igitondo cyiza abari ahandi mugire umunsi mwiza abatangiye umunsi murakoze amahoro imana abane namwe mukunzi banyu mako bye.